Ntiwumva. Urumva rero Ariko ko Gisa naye araza, buriya ntabwo yakora. Imana ishimwe, naze tubakorere ubukwe. Ni ukuri. Nyiribagi, naze tubakorere ubukwe rwose, kandi ntiwongere kwiheba, dore ko wihebye cyane, ariko Ntongere ubundi kurira. Ribagiza, ndagusabye, amarira yumva yahanagure rwose, yahanagure. Imana yakurinze ruriya rugo, yarakoze, irakomeza ikurinde. Ubu nta mpamvu. Inkoni za nyirantambara, incyuro za murumuna we, wumva byararangiye. Ibintu byose burya bigira iherezo. Mwana yanjye, muri kuriza umukobwa wanjye. Uretse Noneho gatoya, harahiye we, ibintu murabibonye. Ibigiye gukurikiraho reka nze mbikubwire. Zana agatebe ugashinge hano hafi aha, wicare mbikubwire neza ibyakurikiye, ndetse nkubwire uwakomye kuri nyirantambara we. Abashuhe muribaza rinde? Ese muri kwibaza ikigiye gukurikira? Ni njyewe ugiye kubibabwira. Iyi channel ni ya channel yanyu yiyemeje kujya ibagezaho ibitekerezo ndetse n'ibindi bintu bikubiye muri filime Inzira y'Umusaraba, ibyo bita kubonjesha abashumba. Reka nze mbabonjeshe cyangwa mbasogongeje. Gusa aho uri umunyamahirwe uri burebe ino video kugeza irangiye. Abashu, ese we murakoze? Abashu, ariko nimumvugire ngo ese we murakoze? Hehe, abashu banjye ndabakunda. Buriya rero ntabwo mubizi ko mbakunda. Mana we, inshwi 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 inshwi! Abashu murakoze. Rero ntabatindiye, bya bindi byanjye, ntabwo ndi butinde cyane. Ngiye kubabwira umuntu ukomye kuri nyirantambara, ndetse twiruka cyane kugira ngo ducunguze uburyo umwete, kubera ko nzanye ikiganiro kirambuye cyane naba ndi kubatindira, kandi murabizi neza ko niyemeje kujya mbabwira inkuru. Nabonye abana bapostinze bababeshya ngo ibyabaye kuri nyirantambara, ndetse ngo barwaniye mu nzu, ni ukubabeshya. Ese watekereza neza ko ari njyewe wigerera kuri terrain bari gukina? He, ese we murakoze? Ariko abashu, kubera iki mutajya mujya muri comment mumbwire ngo murakoze? Abashu, abashu, karame, ese we murakoze? Ya, abo bana rero nibyo nababwiraga, mbanyujijemo akantu nagaciyemo kugira twiganirire nk'abashu banjye, nagaciyemo. Abo bana rero bagiye barababeshya beshya inkuru, barahimbahimba, barangije barababwira ngo reka nawe ntago muzi neza yuko ari njyewe wigerera kuri terrain, ari njyewe ubaha amakuru. Iyo wakoze subscribe aho hasi kuri iyo buto ya subscribe, amakuru akugereraho ku gihe, ndetse ntutakaza megabyte zawe ngo uri kureba ibintu, notification ihita ikugeraho. Inzira y'Umusaraba kuri Big Family, ndetse n'iyi channel, iyi channel murabizi ni umuryango mugari wanyu w'abafana ba Big Family. Niyo mpamvu rero niyemeje kujya nza nkabaha show. Abashu, mumvugire ngo murakoze. Ese we murakoze? Abashu ndabakunda, ibi bebe, ndetse kubera ko ari njyewe ubakunda. Mana we, Abarundi, Abanyarwanda, Abagande, Abanyakenya, abo muri Tanzania, Abakongomani, mwese mwumva Ikinyarwanda kuko aricyo dukoresha. Abashu turabakunda. Icyifuzo cyanyu twarakibonye cy'uko mukeneye ubukwe bwa Cyusa na Iribagiza we. Turaje tubihere show, show and show. Ubukwe bugiye kuba we, tubutahe. Ese we murakoze? Rero n'abatindiye rero, urumva ibintu byaje none, abantu baba beshye ngo Rugema niwe wakomanze kuri nuze, ngo ni isimbi, ni runaka. Ese utekereza wowe Karindi, akenshi tugenekereje nk'umuntu uba ukuri, umuntu wamukomyeho ashobora ni Isimbi cyangwa Kanyana? Ariko Kanyana ntabwo yari kumukoma uko ni Isimbi cyangwa umuntu ni Isimbi. Rero umukobwa akamubwira ati turize dusubireyo, kandi ntabwo bigeze binjira mu nzu, bahise bigendera bajya kubwira Rugemana. Amahirwe ya Iribagiza, Rugemana azahagaruka. Iribagiza arasubiye kureba umukunzi we mu ishyamba, Rugemana ahita agenda ahindure Nyirantambara umusazi yuko ntawe yigeze ambona, yabyumvishe bitari byo. Urumva ko Nyirantambara azaba yahindutse umusazi, abashu, kandi ibyo bintu birabashimishije. Abashu murakoze. Ese we murakoze? Ariko mana, mwagiye mujya muri comment mukampa udutima, abashu, mukareba hasi handitse sub mukayikanda. Ese we murakoze? Abashu ndabakunda. Rero n'ayo makuru. Nari ngeze none ngo mbagezeho, kubera ko abana bari kubabeshya cyane. Ndetse turashimira abantu cyane bakomeza kuduhamagara baduha ibitekerezo byabo, n'abatwandikira kuri WhatsApp, ndetse n'abadutera inkunga bakoze kuri MoMo, kuko simukadi zacu tubaha zose ziba muri MoMo. Rero reka mbabwire ngo bye. Ushaka kwamamaza cyangwa kutugira inyunganizi udutera cyangwa inkunga iyo ari yo yose, ndetse n'inyunganizi mu buryo butandukanye, watwandikira kuri iyi nimero, ni WhatsApp yacu: 0788975237. Ndayisubiramo iya WhatsApp: 0788975237, cyangwa ukaduhamagara kuri iyi nimero abashusi byo: 0794063355. Ni 0794063355. Abashu turabakunda komana inshwi. Ubwo waba uri hanze y'igihugu, ushyiraho +250, noneho ushyiraho +200, ushyiraho +20, ushyiraho 0. Iyo nimero ni +20, noneho tayari, cyangwa guteranya. Bashu murakoze, utwandikire kuri WhatsApp cyangwa uduhamagare. Bashu, bye bye. Ninje kubabwira ngo ba bana ntibakajye bababeshya. Iyo wakoze subscribe nyine, abashu, hey, wakoze sub, ibintu byose bikugeraho kugewe. Abashu, bye, abakunda. Mana, mba numva ntabasiga ibibebe byanjye. Abashu murakoze.